Ihere kuona chiami oyambo yinga ninga iwa wawa amavuta kungwa ivwatiri mvwiriri mwana wanga gute ni sawa mu makuru yawe amakuru nshaka kukubwira umuhungu mfite dukundana turi muri Amerika ma none ari nkeneye ko tuyavugaho nyine tukayaganira ntayakubwira ngo iki hari umuhungu mwakundanye utuye muri Amerika none se uwo muri Amerika mwamenye gute mwana wa cyagenze gute kugira ngo muhure cyakoze se bya basore nyabo nkibimenya ma aza kubeshya yavuga tuzi ko aba diaspora hari amadolari gusa ufite umuhungu mukundana uri hanze tuzi ko bari ifaranga ma tugiye kuba abakire ma iminsi mike turaje duhindura ku buzima hawe bireba aho ngaho kubera ufite mu diaspora we mwana wa by'ukuri ku Imana kurumva se wowe ukundana n'umuhungu utarabona na rimwe utaravugana ari uko kuri telefone gusa mwana wa wese ukuri ku Imana ya shaka umuhungu hano barahari nyamara ngo muri Amerika uwo muhungu se mwaravuganye na rimwe byibuze hari ubwo mwigeze muvugana hari ubwo mwabonanye se ku telefone mwana wa oya ibyo ukuri ku Imana shaka uwundi muntu oya nakuvuga ngo nusanga ari mubi cyangwa se abaye ni ukuri umuhungu uzaba uri hanze nta kibazo ciwe yakubatoze tubishaho nta kibazo kabisa nyine nsanga ari mubi nzomereka dutandukanye nta kibazo se ipfa kutwohereza amafaranga igihe cyo kubwo nicyegereza nkabona itari type yanjye cyangwa se itabera nyine nzamureka ntacyo bitwaza kuba yaratubeshejeho iyi myaka nk'itatu nzamureka nimbona ari mubi naza nk'igihe cyo kwegereza cy'ubukwe nzahita mukatira nta kibazo kandi se ngo azatubeshaho azatubesha se wowe ntitubayeho umwana wa tukuri ku Imana ibyo mwirari ibyo mwirari mwana wa reka niki gitabo mbenishije ahangaha nyine ko nsoma ni igitabo cy'urufuka rw'ikinya murenge rw'ikinyamurenge z'ukuri ku Imana ibintu byo kuvuga ngo ushaka n'umuntu utarabona na rimwe utarahura na rimwe ibyo bintu umwana we ngo azotubeshaho aho azotubeshaho se aratuzi ifaranga gusa azoza yohereza yohereze umuhungu uri hanze oya genda ahangaha dufite abahungu benshi musuvukane n'abari hano mukore ubukwe mubane ugire umuryango naho iyo hanze mu mahanga mwana wa ukuri ku Imana biragoye naho kutubeshagaho Imana izatubeshaho Imana izatubeshaho muciye no mu bandi bantu ariko utari umuhungu mutaziranye mwahujijwe na telefone mwana wa ukuri ku Imana ngaho nawe ubitekereza kuri ibyo bintu rero neza ko utahaye wihenda Imana ukuri ku Imana hanyuma narambwiye ngo mureke ni ukuri nyitesha ifaranga kandi mpaye nzibona ma agumye uruhande kwitesha ma urabizi ko nawe aba diaspora ari ifaranga azongura iPhone 15 Pro Max aho muri saro gaho niba usanzwe uza wenda buri munsi bankorera imekapu nta kibazo ni diaspora uza nyishyurira kandi urabizi ko ukweza amafaranga aza kukohereza urumva namureka ubusa gusa nyine biragoye ariko ntacyo nimbona nyine icyo gihe cyegereje nkabona simukunze nzamureka kandi nisanga afite n'iyindi nenge cyangwa se ikindi kibazo nzabimenya icyo gihe ariko naramuriye nanjye amafaranga nta kibazo aho usatsa ukuri ku Imana uhanze se usanga ari ikimuga uzogerede cyangwa unasanga afite iyindi nenge z'ukuri ku Imana bana bacu nimushakwe cyangwa se mushake yaba abahungu nimushaka abo muri kumwe muzi neza ababyeyi bararangaga kuva kera kose
bamenyaga imiryango ba se na ba sekuru, ariko ubu usigaye usanga ngo ni kuri telefone ngo cyangwa ngo bakurangiye ngo mufite imvugo z'ubu ngo ni pasi ngo baguhaye pasi. Pasi se, uguhaye pasi uramuzi we? Uzi ugende mushake abo muri kumwe nabo muririmbana musengana mwaturanye kuva igihe kinini, aho kugira ngo mushake abo mutazi. Ejo uzosanga ari ikimuga ukicuza, usanga afite inenge runaka ukicuza, aho kugira ngo wicuze shishoza mbere y'igihe mutarabana kugira ngo mufate imyanzuro hakiri kare. Rero abana b'abakobwa n'abahungu mugende muzamushakana, nimba uri muri Arizona ushaka muri Arizona, nimba uri Missouri ushaka wa Missouri, nimba uri Maine ushaka wa Maine, uri ku Imana mugende mushaka wa muri kumwe. Ko ndababwira